Ese kuki ubundi buriya kuki Perezida Kagame yifata agahora anenga abayobozi? So maybe kubera ko hari abayobozi atagira uruhare rwo kubashyiraho, niyo mpamvu banenga. Njye sindumva na rimwe Perezida ashima abayobozi ngo avuge ajye ahagurutsa runaka ati wewe uribuka biriya bintu ukuntu wabikoze neza, ihe urugero abandi. Njye njya mbona Perezida Kagame ari we nimero ya mbere opozisiyo y'ubutegetsi. Urajya he ngo wowe kurengaho we? Umuntu yakubwira ngo ni umudepite, umubwira ngo wowe kurengaho we? Ngo uri umupolisi? Inzego z'umutekano ubundi nemera ko ari ebyiri, urw'ubutasi n'urwa gisirikare. Polisi ni abasivili. Abapolisi bagomba kuba abanyarwanda bagenzi bacu. Umuntu uva mu kazi agakuramo inifomu agashyira ku ruhande akaba umuturage usanzwe. Kandi rero nk'umuriro ukuntu utangira M23 byatangiye, numva ngo abatutsi muri Kongo abanyarwanda fone umuriro utangira wakagahoro gahoro, ureba aho umuriro ugeze. Ubu nureba bamfunze, nibamfunga ikinyamakuru nshaka kuzabona yinjira no mu cyumba nzaba ndi kuburaniramo. Kongiye kuba ikaze nshuti bakunzi b'umwenegihugu n'abandi mwese mukomeje kudukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi. Turabashima kubw'umusanzu wanyu mu nkunga z'ibitekerezo ndetse no kuduha ibitekerezo byanyu, n'ubundi mutubwira uko mwumva ibintu n'uko mubibona mu biganiro byacu bya buri munsi. Ubwo mwese tubahaye ikaze, ari nako n'ubundi dukomeza kubana no mu zindi gahunda ndetse n'izindi biganiro. Jarike akaba ari we turi kumwe mu kiganiro cy'uyu munsi, ndetse akaba rero tujya kuganira ku ngingo zitandukanye. Jarike tugwaye ikasi. Urakoze cyane Shema n'abadukurikiye. Yego. Ngira ngo abantu baramaze iminsi bavuga ngo imvura yarabuze, ariko n'ubu turi gukora ikiganiro imvura igwa. Sha byihorere. Abavuga ngo yarabuze ntabwo babizi. Yaranyagiye umunsi wose. Kwa gatandatu imvura yaranyagiye kwe. Twari twagiye mu byaro ahantu utabona imodoka, utanatinyuka kujyana imodoka itari katire fuwa katire cyangwa imodoka nini. Tujyayo na moto ushaka guhera saa munani kugera saa mbiri za nijoro, imvura ku bitugu. Kandi rero iriya mu byaro ahantu utavuga ngo wenda rero ubone n'ahantu urara ari ukubuti. Ewana tubagaruka ku muhanda uko byagenda kose kuri kaburimbo. Niyo mpamvu abantu bari bamaze iminsi batambona nyine navanye yo tu gripe, ariko twakize ntabwo ari gripe zimwe zo kurwara, kuko ari gripe za kwatatse nyine, ni gripe z'imvura. Yes, ngira ngo iyo weekend yari aho ngaho n'ubundi. Ariko yaguye mu gihugu cyose amakuru nabonye. Nanjye narayibonye, Musanze yaraguye nyinshi. Nawe wari uri Musanze nibyo? Njye nari ndi mu majyepfo n'iburasirazuba, wari uri Musanze. Ndimo ndakubitirwa Musanze. Yes, ngira ngo reka dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ngira ngo tujye kwandira ku ngingo zitandukanye. Ahasozwaga Unity Club Intwara Rumuri, ngira ngo ni ahantu umukuru w'igihugu yavugiye ibintu byinshi bitandukanye ku ngingo zitandukanye, zaba iza politike imbere mu gihugu, imiyoborere, avugamo n'ibindi byinshi bitandukanye, ndetse agaruka no ku kibazo cy'umudepite waguye inzoga agafiningiza. Ntabwo afiningije biriya, ntabwo ari byo. Reka mbanze ntange umucyo kuri kiriya kibazo. Njye ndi umuyobozi, ndi umuntu ubifiteho inshingano. Njye ntabwo nemera ko umudepite cyangwa umusenateri cyangwa umuminisitiri cyangwa umumeya, umudeje w'ikigo ubundi yakagombye kuba agenda nka mayibobo w'i Kigali. Nkatwe twese ara ntabwo ari i Kigali, ariko yarari oya hariho hose mu Rwanda yakagombye kuba afite protokole. Protokole uvuga ni iyi? Ngo tubanze twemere nahoze numva Kenisa bivuga, umuntu ashaka kuva epfiriye ahantu hatoya hatazwi akazamuka akajya mu bushorishori. Ntabwo turi nk'ibihugu by'i Burayi, abantu bari i Burayi no muri Amerika ubwo ni computer, ariko abo muri Amerika bo nabo ndabizi ko abasenateri bagira protokole. Ubwo ndavuga ab'i Burayi basa n'abamaze igihe kinini muri babyita ngo iki modernization y'isi. Twe nibwo turi kwijyamo rero, umuntu arava epfiriya yazamukaho gatoya yabona iyo modoka nziza, yabona inzu nziza, yabona umushahara munini, akumva ni igitangaza. Kandi nibyo n'i Burayi ntabwo nkeka ko umuntu abaye muri iriya myanya aba akifata nk'umuntu usanzwe, nubwo abantu bajya bavuga ngo bifata nk'abasanzwe, ariko burya ntabwo ari abasanzwe, baba bafite idarapo ry'igihugu. Yego. So ngendeye kuri circumstances ziri mu Rwanda,
n'umuco wacu aho ugeze n'imyumvire y'abanyarwanda n'ibindi byinshi ngiye wundi buri muyobozi wese nakamuhaye protocole protocole ntago ari ukuvuga ngo ni ibintu byinshi byibuze umuhe umuntu bagendana yaba umupolisi iyo washyiraho undi rwego rushinzwe kurebera abo bayobozi bakuru ariko bakaba bafite iyo protocole yabo ihoraho ku buryo ubushize uribuka senateri yahoze ari minisitiri Evode akubita umusekirite biriya ni ibintu byerekana urwego rutoya ruciriritse cyane rw'imiyoborere igihugu kiba gifite kuba uyu munsi umwe yasinze rero nubwo ugasanga abantu bamufashe videwo umuntu ufite ubudahangarwa mu gihugu nta nubwo videwo yabonaga yasinze ku buryo yakwikubita hasi oya ntabwo biriya ari byo uriya mupolisi wakoze biriya agomba kuba hanwa nawe umupolisi se wamufashe videwo sinzi ibyo ari byose ngereka nkubwire uribuka tujya muri tournament turiga muri gahunda yo kuzenguruka igihugu tuzanabisubukura vuba imodoka yacu yari izwi twagendagamo nonese ubundi gute abantu bamenye imodoka ya Victoire ahantu hose iciye barayizi ni gute y'umudepite itamenyekana rumva ibizwi ahubwo abantu babikoze bishobora kuba ari imitego ya politike ariko ntabwo bagakwiye gukoresha inzego z'umutekano mu makosa nk'ariya ahubwo polisi niyo yagombye kuba ifite database zose z'abo bayobozi b'inzego n'uwo muyobozi yamufata ikamufata ikavuga ati muyobozi upfuye nonaha ni igihugu cyaba gipfusha umuntu wafashe ku idarapo bakamupolisi mutaha niba ari kunywera ahantu bakavuga ati runaka ari kunywera aha senateri runaka ari kunywera aha fefere atansiyo atazagira n'ikibazo uyu munsi se kwirwa tuvuga ngo FDLR ngo yanga abantu buriya ishaka ntiyazi kagikubita ibishaka bose nuko wenda bashobora kuba bayibeshyera ubwo niba atari ko abantu babibona ntabwo kiriya kintu nakemeye nta n'ubwo nshaka ko abayobozi b'igihugu cyacu baba bayobozi bubashywe ubemeya wubahwe uribuka umutabazi bigeze kumukubitira mu cyaro nta n'uw'umurengano uruhare usibye abaturage bishyize hamwe nawe ikinye karate cyangwa basiketi mu kiri imwe muri uvuga ngo kiriya ni ikintu gitesha agaciro abayobozi bacu kandi ubundi nuko tubyica tukabyita abayobozi n'abategetsi abategetsi bashyira mu bikorwa wenda harimo imitego myinshi we gushaka kubeshya ngo ni umusinzi kuko nzi benshi basinda kumurusha kandi batwara imodoka ari abayobozi cyavuzwe ko muri raporo atari ubwa mbere yaragaragaweho n'igikorwa ejo bundi hari uwo ndi kumwe nawe ufite vewiti noneho mu nzego ntavuze urumva n'urubyaro n'ibiki byose Kigali agenda akanga abantu twari twicaye abantu batigize bati runaka arahageze none yisekeje ibyo nabibonye muri munsi umwe n'uriya bamushyira hanze kandi uwo yari ari n'ikigali ahangaha ahubwo meyibi ni uko ava mu gashyaka ka feke bita pariti liberali ntabwo ntekereza muri FPR se bo ntabwo basinda harimo ikindi kibazo we gushaka kuridikiriza gamaheri kuko ari muri pariti liberali none se ko yanditse avuga ngo sinzongera kunywa inzoga ukundi n'umudamu urumva ashobora kuba rimwereyeho kamwe gake kuko gamaheri ngiye abantu muri pariti liberali ndabazi nawe urabazi gamaheri ntabwo umuzi muri pariti liberali mu bantu banywaga inzoga nanjye namutangira ubuhamya hari n'abandi badepite burya bazinywa hari uwo nzi twajyaga reka ntabwo mvuga izina rye ariko ni umudepite uzwi yacunganaga n'umuntu wo mu ishyaka rye mugenzi we yagenda agahita afata rikeri yabaga afite icupa ry'amazi agahita usuka muri rya cupa ry'amazi wa wundi yagaruka agagira ngo umugenzi we aracyari kunywa amazi kumbe yashyizemo rikeri jini ziriya z'umweru abantu baranywa ariko wowe icyo mukundi iragira porotokole buriya tujye tunimenya rimwe na rimwe nubwo nta munyapolitike mu buryo bw'amategeko tujye tumenya ko turi public figures hari urugero tugomba gutangira abandi niba uzi ko uri umudepite leta ikaba itari yagira ahantu igira iyo andasitandingi yo kugira ngo buri wese bamuhe ubwo nawe niho mushyiraho ikosa buri wese bamuhe umushoferi kuko ngewe mbona ko biriya ni ukwima abantu akazi leta yimye abantu akazi ku mpamvu zidafatika sibyo nibaho umushoferi buri mudepite agirirwa umushoferi we biriya biri mu byo umudepite yemererwa ibyo byemererwa umushoferi arimo mu porotokole warimo abyemererwe nashaka mukoresha n'udashaka mukoresha ariko ababyemerewe baba bahari ubundi si ifaranga twirirwa dusora birajya kumara icyo usibye kwirirwa babyiba babishora mu mishinga iho byibuze nawe bidisiribuwe mu bantu n'uwo mudepite wacu twe tumubwira twaguhaye ibishoboka byose duhe umusaruro
urasanga meya ari kurwana na manevure z'imodoka we nguri yasendaje muri ya muhanda none ndavayo umushoferi we mu gitondo wango narwaya nta stere presoma arajya gutereta umukozi wo ku karere umushoferi wa karere niko shoferi sharwa wandusha umushoferi ufite akazi kenshi uyu munsi meya akagombye kuba afite ibyo bintu byose byose bimufasha kuzuza inshingano ze depite yagombye kuba afite byose bimusaba bimufasha kuzuza inshingano ze ariko barahabwa ibihe ntabyo arangiza perezida wa repubulika akaza akirwa banenga umuntu wa mbere ukora amakosa akomeye ni perezida Kagame udaha abayobozi ibibashoboza bose gukora akazi none se kuki wajya guca mu muhanda bagahera kimihururu bafunga kugeza igako ni perezida of course ni perezida ariko nsimbuze ngo bakore nk'ibya perezida buri wese agira urwego rwe ruto rureshya nabo none se ko tumuba ngiye ntigera ku muhanda ngo perezida agiye guca ngiye umuntu wa mbere uhagarara reka nkubwa ako kantu kuko umuntu ari umuyobozi wawe ugomba kukuba ko kujya muneka ishinga amategeko wabonye abasenateri baba bafite imodoka ngira ngo hafi ya bose ngira ngo n'icyo gihe hararimo na ministry iyo protocole ramuse ikozwe mu muhanda bara abantu bose no nago bashyira protocole bamuhereza umushoferi n'umugadi we byo nyine bakajya tujyana muri ambutiyaje nta kibazo ariko niba ageze ahantu agahamagara umuntu ati premier ministre arashaka hari delegation ivuye hana ikeneye ko tuvugana mu minota 15 ije yihutirwa watufashije ukihutisha imodoka zino rinyi ni ibintu byoroshye sinzi niba ari ukwenda nagiye ngira amahirwe yo gusoma ibintu bijyanye n'umutekano cyane mba numva ari ibintu byoroshye cyane kubishyira mu bikorwa ariko babareba sibye ko n'abari abaminisitiri n'abadepite bafite n'impamvu bashaka kujya bagatabazi ugasanga abaminisitiri barahana ari batatu bagiye muri rusuko bose batatu muri rusuko n'abandi bayobozi mu zindi nzego nta n'umupolisi n'umuhari none se ugira ngo baba hari umupolisi ushinzwe umutekano wabo minisitiri akajya kurya turiya turuswa twumva nka turiya mwumvishe ko bamuhora iki ntabwo bishoboka barirwa muri bizinesi zabo impamvu ajya muri bizinesi zabo bari kubavana muri za famiye tuvamo ntoya ukazamuka ukajya mu kirere ugatangira kwigira mu tudiro ariko bagushyiriye iyo porotokole byagufasha no kuzuza akazi n'utwo tuntu tw'utunyanga duto duto abantu bagushoramo kuko bakubona uko bakubonye tugahagarara muri make wowe ubona ari umutego bamushyize mu mutego nawe agikoramo agakaherere maybe kunamubonye ashobora kuba yaribagiwe n'ikarita cyangwa ariyo arahita yandi y'abadepite ubundi se ko perezida yavuze ko bagira ubudahangarwa kuki we yamuhangaye se perezida wa repubulika ni umuntu ubudahangarwa bwo guhangara undi munyapolitike yari n'umuyobozi aya ni umuyobozi ntabwo umuyobozi w'ikirere ibyo ari byo byose ni umunyapolitike mugenzi we ntabwo ari ukujya kumuvuga aho ushaka hose njye ntekereza ko uri perezida ugomba kugenera icyubahiro buri muntu ariko byagera kuba twe nk'abanyarwanda none twashyizeho ngo baduhagarare nawe ukagira iki ako ntabwo abikora mu buryo bwo kumwubahuka yaramwubahutse kugaragaza amakosa y'umuntu yaramwubahutse njye ntabwo njya mbeshya kamere yanjye niyo ibintu njya kubijyamo niyo narangije kuvuga nibwo ni isezerano ry'imana tu biriya ni ukubahuka umuntu ufite ubudahangarwa yagombye kuba yarandikiye sipika uwo mudepite wanyu njye nka perezida wa repubulika mubonaho ikibazo kimwe hanyuma akazaza abaza sipika umudepite wanyu ntabwo tugomba kuyoborwa kuko perezida ngo ari hejuru tugomba kumva ko abanyapolitike bose buri wese agiye afite icyo asobanuye muri politiki yacu ahubwo se kuki ibyo perezida yabonye muri ripoti kuki abakoze ripoti bo batayihaye bo muri pariyamenti urumva byari muri wikendi pariyamenti ikora kuva ku wa mbere ariko harimo ikibazo muri leadership yacu kandi njye ahantu mbonera ikibazo muri leadership sindumva na rimwe ripoti simbuka inzego ikajya kwa perezida ese kuki ubundi buriya kuki perezida Kagame yifata agahora anenga abayobozi sinzi impamvu maybe ni uko ari bubishyiriraho tutagira uruhare rwo kubashyiraho ariko si impamya ko njye hari umuyobozi nashyizeho uruhare gushyiraho ukamunenga kuriya ntabwo nzi ko twabijyanamo neza niyo mpamvu hari abantu bashyigikira Kagame rega kuko babigize uruhare kumushyiraho uzibeshye umunenge gato muzabyenga iminyagara atari ngombwa Kagame agira icyo akora ubu bwe muzabyenga iminyagara so maybe kubera ko hari abayobozi tutagira uruhare rwo kubashyiraho niyo mpamvu banenga njye sindumva na rimwe perezida ashima abayobozi ngo avuge ajye ahagurutsa runaka ati wewe uribuka biriya bintu ukuntu wabikoze neza ihe urugero abandi
byagenze gute kugira ngo ibintu bikore bishoboke shwida aho rahagurutsa runaka wowe ntibishe biriye wowe ntibishe biriye sinzi niba njye njya mbona perezida Kagame ari we nimero ya mbere opposition y'ubutegetsi ibyo bajya babeshyira ngo batwagira mu ngo nabande bose njye mbona Kagame ari we nimero ya mbere opposition kuko niba ari uho runenga kandi opposition yari nenga Je ntago ndumva ahamagara premier ministre kuko yamushyize hamubwiye ati rwose warakoze kukwemera ubusabe twago nagushyikirije ambwira ati nyako wa premier ministre bwira aba ministre bawe uburyo ukora ibintu imbere yaba oya ngo ndashaka kubikora nyuma ariko kunenga umuntu gabizuze ko agomba kwikosora nje sinanze gukosora rero kandi na député batamunenga ntago yari kwandika ibindi byanditse asaba imbabazi avuga ko n'izindi nshingano bazamuha zazuzuza neza kingura iryo dirishya mana icyo ndi kukubwira hinjije umuyaga rumva na erega of course turi abanyamakosa benshi ntabwo ari wakoze ikosa n'uwakubise umuntu n'abafatiye muri za ruswa abari bayibye bamutsinda shyaka urabizi na ambasaderi yaranamutereje cyane nari nzi kuremera ntabwo ari wakoze sikandari ku buryo atazagaruka ariko icyo ndeba ni iki ngiki nge nta nubwo nge uriya mudepite kunywa inzoga ukuntu yari yazimye nayibonye ikosa ririmo ni amakosa kuba kuri kote zombi uwanyweye akitwara n'uwamuhaye izo nshingano zo kugira ubudahangarwa ntabashe kumumonitaringa ntabashe kugira ikintu amuha nka protection umuntu umuhaye ubudahangarwa wamushyize mu muhanda ngo ugenda kujya ugenda werekana ngo ufite ubudahangarwa ubwo zo ni ubudahangarwa deje umuntu akubaza ngo dore ufite nyereka kuko ufite ubudahangarwa ntekereza ko umuntu ufite ubudahangarwa gukoresha mu makosa ntekereza ko umuntu ufite ubudahangarwa imodoka yo bwayi bigaragaza imodoka ni imwe umuntu ufite ubudahangarwa bwa Repubulika y'u Rwanda sinzi icyo kintu mpamvu mu gihe akavarere gatari afite ubudahangarwa ahabwa na Repubulika y'u Rwanda ariko ashobora akaba ari cyo Repubulika y'u Rwanda nicyo kintu nuba nyuma y'Imana oya oya abayobozi bose bagira imodoka ziri privé nibiba ngombwa bazabwira ati mwese imodoka mujya mugenda muzaduhe twandika mu plaque yazo ntabwo ari ibintu bigoye ibyo ntabwo ari ibintu bigoye kugira ngo tugire imiyoborere ifatika ifite impamvu ibayeho kuko abaturage bayiyumvamo ifite ukuntu yorohereza abo bayobora kugira ngo batuyobore neza bitari ibyo turajya hese turakora ibintu biri no sense ngira ngo nicyo navuga kuri icyo kibazo ni ikibazo kiri muri leadership muri rusange ngira ngo urubyiruko bagenzi banjye ibyo turi gukora tujya mu byose tugomba kuba tuzabikosora ntituzakore nk'uko abatubanjije bakoze ndabinenga ariko n'iby'urwego rwabo n'imyaka yabo ariko sintekereza ko rungano ntituzakora ibintu nka biriya haba harimo utuntu dutoya two gukosora igihugu kikagira imiyoborere mizima ko sinumva impamvu nta muntu ujya utangwaho urugero rwo kuvuga ngo uyu ni umuyobozi mwiza uyu ni umuyobozi mwiza uwo muco wogora tugayiva he uwo muco wogora twemera ko dukwiye kugawa uva he niyo twaba tubeshyerwa cyangwa tugize gute ntekereza ko wenda wakoze neza ashimirwa kuguma mu mwanya ariho oya ntabwo reka kuguma mu mwanya ari ikibazo cyo gushimirwa bitabaye itangazo kuki se niba ari ukunengwa ntitujye tubirukana tutagiye kubasebya ku karuba muri leadership nziza sinzi ni ku isi iteye uzakuruta nyine azakumira tu uzakuruta azakumira buriya nyine bamumize amafi manini yamumize nawe yabimenye neza aribwiriza acaho hakiri kare ariko niyo mba ndi umujyanama nawe kumubwira ngo ayireko dosiye kajya muri parliament bagatora kwegura se ntabwo nari kuyi iyo mba ndi umujyanama we muri iriya dosiye sinari kumubwira ngo yegure kuko 80% hejuru ya 80% y'abanyarwanda bagomba kuba banywa arukoro ku nshuro ya gatandatu ngo urajya he ngo we kurengaho we umuntu yakubwira ngo ni umudepite umubwira ngo we kurengaho we ngo uri umupolisi ubundi ikintu cya mbere gikomeye uzi ko hari igihe umupolisi yigeze gutuka umusirikare birantungura umusirikare wambaye inifomu muri kovide umusirikare aramureba akisera imodoka aragenda yanga no kumusubiza yanga no guhagarara ndavuga ngo uri umugabo uzi ko inzego z'umutekano ubundi
Jene mirakare byiru rwo butasi n'urwa gisirikare police n'aba civile mwamvu duha imbaraga police ni yugazanga police police turi bitangaza niba rukwenda abayobozi ba police bavuye muri yami simbizi akwenda imyaka izahinda ko police bagomba kuba abanyarwanda bagenzi wacu umuntu uva mu kazi agakura uniform agashyira ku ruhande akamuturaje usanzwe ntambara zaba akaba budirekera abasirikare bagakora akazi kubaka abasirikare aho byo kuvuga ngo turashanga ubudasa bwacu ubudasa buvanga ibintu ntago ari ubudasa ntago ubwo ari ubudasa muri make polisi hari ibyo inenga imikorere yayo ifite ikibazo isa n'ishaka gukora nk'igisirikare kandi n'igipolisi Yes, ubwo rero reka tuve kuri iyo ngingo ngira ngo byarabaye nyine twizere se ko depute wenda azababarirwa sembeze ubundi se umuntu wabonye ajyaho gusa ariko se ubundi se icyo yakoze ku buryo namure najya hari nkamunywa usibye kuba mvuga muri rusange nka member of parliament ariko ubundi kintu ugeze wumva uvuga wenda ku buryo ari nka Habineza byabayeho navuga nti byibuze Habineza ajya haguruka agahagarara akumuriya yamaze iki cyo ku buryo najya kumuhagarara kiho cyane sometimes rura balancing ari gukareba umuntu wese undamuhagarara murengera kubera iki ariko iyo ndi kurengera ngewe ni leadership muri rusange ubuyobozi bw'igihugu muri rusange ariko nkawe niba akora amakosa nk'ariya azi ko yagiye babyita ngo iki bamushyize ku mugati ntarangara umugati azaho utakaza gatarawuhunze umugati aba utakaje ntago rero na umuntu uri mu nshingano zo kumvugira akaba yirebera umugati we namuvugira iki ko sinayisanzwe muzi mu bantu navuga ko yari umudepite uzwi ngira ngo iriya kampeni yabo yo muri PL nari nyirimo 2018 ariko ndumva nanjye namwibuka neza yes ubwo ariko ngo barakwambuye muri PL baranyambuye kampeni yose ntabwo ndibubwire speaker ntiyabyazamugera ko Munyange yo na secretary yese giba bamubura mwitane hano mfite umuntu mwambuye azatanga uhamya gukura umwambuye rimwe kuno kampeni nayishyuhije ewan navuyemo narasaraye ukwezi kose urakuzi korera ubusa bamembye kundaza rusizi muri hoteli d'Irak nahita agira amazi sinyira ngo reka tuve kuri ibyo ngibyo abure munyange urabyumva hano hari umuntu kwishyuza ndabimwishyuza kabisa angahe se ntagera nko 300 300 ntarubwo ari menshi ndagwanira z'umuhamagara guha amafaranga yawe cyane baya ariko tunibuka wa mugabo kuri arya mwitande kandi wa FTC na badodo wa musaza Efron amafaranga ye baramuhaye hari ibyo nawe yari yavuze yirengera muri video babinyeretse nawe arabyemera ariko nawe bemera ibindi n'ibindi amafaranga ye barayamuko yayasabye abumvisha ikiganiro uko yasabye yose barayamuhaye barangizanyije mahoro muri make ni ukuvuga ko ikiganiro cyakoze umuti ni icyo kintu cya mbere inkuru y'akarengane ya mbere twakoze tugahita igira n'umusaruro hasi hari indi imwe twigeze gukora mbere ntabwo ariyo ya mbere iriya ni iya gatatu ahubwo ni byiza ko iya gatatu itanze umusaruro buriya bwo bakwiha transpose iya kane nta kirakorwa ariko gatabazi baramwirukanye kandi niwe agomba kugira icyo abikora musabye imana rero uriya minisitiri we rwose waka amafaranga kuri twitter ntabwo mbitekereza ngira ngo kandi nari ndi kureba twitter ya Joel Gasana minisitiri ucyitwitinga rero Joy wa Gasana ukuntu ari umukobwa akaba yaravuze ngo ari gushwa ariko ibintu biba muri politiki aba ari udukoryo gusa yes ngira ngo reka tugiye ku musozo wa Unity Club Ntwararumuri hari byinshi byagarutsweho umukuru w'igihugu yavuze ku bintu byinshi cyane agaruka ku bintu by'amateka agaruka perezida Kagame nawe atangiye gutsindwa n'amateka ntabwo twagatsinzwe n'amateka aho kugira ngo avuge ngo turafashe urubyiruko rwacu kubona imirimo ari kujya kwivugira ko popular traffic pro ari kuvuga ko hari abantu bashaka kubavugiza ubwoko bumwe cyangwa ubundi ibintu ntajya ngarukaho abantu muzi ko ntidushake kuki twemerwa gutsindwa n'amateka kandi
uko byagenda kose mu banyarwanda hagomba kuzabonekamo umuntu wanga gutsindwa agomba kuzabonekamo abantu banga gutsindwa n'amateka bakareba hazaza kuko kiriya kiganiro cyo kuvuga amateka yariwe n'ibindi cyajyatse byinshi buriya nuko abantu nuko ntajya nshaka kubigarukaho ariko oya amateka tuyashyire ku ruhande turebe hazaza ejo bundi nagiye taza kuguha iyo foto kwanza ariyo ushyira kuri profi kuri thumbnail nagiye muri free zone mu mujyi nkangurire n'abanyakigali mujye muri free zone ni ahantu heza pe mujyeyo ku bwinshi nubwo imvura iri kugwa ariko muri za sama ubuyobozi muzadufashe free zone nabonye na gisimenti nayo free zone yayo yatangiye kugira ibibazo mushaka uburyo isimenti ngo yaraguye mushaka uburyo bishyuha njye nasura inshuro nyinshi buriya ahantu nk'ari ya repubulika ariko turi kugenda mu muhanda namweretse amakoro urabona aya mabuye ari hasi ati ntuse aya mabuye uzi ko ari amakoro ntuzi ko aya mabuye ashobora kuzamara imyaka 500 nta kibazo aragira niba hasi habetonye neza hatsindagiye neza imyaka 500 izashira hano hantu hakimeze ukureba gutya ati se kubera iki nta mabuye y'amakoro arakomera cyane abanza kubishidikanyaho turagenda tugera ahantu hari agakuta ndamwereka ngo ino nkwereka arareba tuzi ko ari amakoro kandi ari umuntu ukora mu mujyi ntiyari yarabihaye umwanya ariko nanjye kuzatuma nshaho ndebe simbiza amabuye ahashashe nk'ikigali kuki turwana no kwirirwa tumena washyiraho gare ya moshi ntoya ivi na connectinga Musanze Rubavu muri ariya makoro ahari yirirwa abuza abantu guhinga bayakata bayapakira iki bazana ikigali twubaka utu duhanda two muri karitsiye tukubakishwa amakaro amapave yo mu bipangu amatafari yo kuzamura inzu ukajya uzamura amakaro wo kuzamurisha n'amabuye za buroksima amabuye wenda nayo bakajya kuyazana simbiza ariko urumva amakoro ashobora kubikora byose ashobora kubikorera icyarimwe iyo byibuze aho kugira ngo ujye kuvuga ngo trafipolo perezida wa repubulika ahagaze ari imbere akavuga atari ko buriya ntabwo muzi ijambo perezida ni umuntu ikintu kiba gifite valeri niyo mpamvu najyaga gushaka kuba perezida nkahita mbwira ntoya hari igihe ari mwe muzabihitamo sinjye buriya yavuze ati banyarwanda banyakigali twirirwe turwana no kwemera abanyahe koko twabo ibikoresho byuzuye byo kubaka tugiye kubashyiraho gari ya moshi noneho ni mwe muzayubaka twayubaka iminsi ngari ya mubiri twabona ibyo kubakisha ikigali byinshi yane rero biruzuye hariya biruzuye biriya birunga bireshya kureba byose ni ibibuye ubundi bagakata bazana twubaka umujyi wacu ukava mu nzira ko buriya iyo wubatse ibintu nka biriya birambye apana ibi buroksima bizasenyuma kanyuma y'iminsi ngari y'imiditi bigiyemo ni poroje ukoze igihe kirekire ku buryo icyo umwana azakora ni ukuza yongeramo imbere wenda niba avuga ati ndashaka guhindura akarange agapurafo kagezweho ariko ni poroje uba ukoze igihe kirekire so aho kugira ngo ngiye guta umwanya mu mateka na utamuri mu hazaza nge nka biriya nyuma y'icyumweru nshobora kuba nari kuba nanabyibagiye ibyo byari bikindi mu mutwe gusa ariko ibi ni ibintu abantu bagifata nk'ibiri aryitamuki biri karenti ariko biba bikeneye kuko wenda hari byinshi aba yaravuze abantu baba batazi hari na byinshi abantu baba baragiye bumva ariko bakabyumva bitandukanye ikindi numvishemo nta muntu ugomba kwigira umuvugizi w'ubwoko bunubu uwo ari we wese nta n'umuyobozi w'ubwoko ubaho mu rwanda ibi bintu abantu bazana by'ubwoko nta muyobozi w'ubwoko mu rwanda dutora nta witora nta ushyirwaho nta uhagarariye ubwoko runaka mu rwanda kandi ku bice byose by'abanyarwanda umuntu ugereyo rwose uza yibwira ko ahagarariye hari umwe yavuze muri kiriya kiganiro nanjye yangezeho cyangwa umwana we cyangwa umwuzukuru ndamureba ndamubwira nti ahantu nari ndi umuntu yari abizi ko ashobora kubimbwira ko ntajya nakira ibintu nk'ibyo ndavuga ati oya ariko ntabwo nta muntu n'umwe mu rwanda no mu banyarwanda ubwo n'abaturiye aka karere n'izi ntambara twirwamo
nta muntu umuvugizi w'ubwoko runaka, nta uhagarira ubwoko runaka, ntawe twatoye, ntawe twagize gute. Igihe wenda igice kimwe cy'abanyarwanda cyabangamirwa kizahaguruka kibirwanire, kandi nabyo gisobanura impamvu kibirwanira cyangwa kibiharanira cyangwa kibivugira. Umunsi nta muntu mu Rwanda nizera ko uzahaguruka ngo uvuge ngo agiye kuvugira abantu banaba naba ubwoko ubu n'ubu n'ubu. Oya, niba hari n'uwibwira ko ameze atyo aribeshye. Ni itsinda ryabo bishyize hamwe, ariko si abanyarwanda b'icyo gice kimwe. So ndabivugira iki, kangaruke ku mateka yanjye ho gatoya vuba. Njya kubona ko ibyo bintu by'ubwoko bavuga ari ahanini ntacyo bisobanuye. Ndangiza kaminuza nagiye hano hanze, urumva njya mu byo gutegura darara, nza kumenyana n'umuntu utari mu gice cy'icyo mvuka mu bwoko, umuntu twari dufite aho duhurira, aza kuntungura anshakira akazi k'ibihumbi 300. Urumva ntako namusabye, turaganira ambwira n'umbwira uturirwamo, ambwira atari ko buri wagushakira akazi hari ikibazo. Ariko mfite ubwo ndimo ndategura bino bintu, yankoreye itape ebyiri zo kunshakira amahirwe, kandi urumva so mu bwoko bwanjye nk'uko bivugwa amahirwe abiri. Nyamara ikintu kiri bizarre, abakiswe ngo nawe mu bwoko bwanjye, ahubwo bo babangamiye abiri nari ngeze. Ibyo rero umuntu ngo azaza avuge ngo ndavugira jarike mu bwoko bwanjye gute se? Ntabwo bishoboka. Kandi uwo muntu muri abo ari muri babandi bajya bivuga ngo no, nta muntu ugira ubwoko mu Rwanda. Niyo yaba Perezida Kagame agomba kumenya ko avugira Abanyarwanda. Nta na rimwe dushobora kubakira ku gucama abantu ibice. Ntabwo nta hantu twagira. Ubwo ngubwo nyine wenda hari byinshi yagiye agarukaho, abantu bagiye babikurikira barabyumvise. Ubwo wenda mu byo agarutse natwe ntabwo tuba tugiye kubigarukaho, ariko abari mu byo dushobora kuvugaho muri ibyo ngibyo aba yaragiye agarukaho. Kugira ngo twahoze tuvuga ko muri iki kiganiro turi buze kuganira ku bibazo biri mu gihugu, kugira ngo hari ibyo ibibazo u Rwanda rufite muri rusange. Nk'icyo urumva ari icya leadership twavuze ni ikibazo rusange, ari cyo kureba hashize ni ikibazo rusange gihuriho, ari ikibazo cy'abantu bigira abavugizi b'ubwoko runaka, nabyo ni ibibazo abanyarwanda bafite. Ko igihe cyose tutaragishyira ubumwe hamwe ngo bugire ahantu byibuza abitwarize elite bumve ko igihugu kigomba kubakirwa ku mpamvu rusange z'abene gihugu, haba hakirimo ikibazo. Yesa, nyuma ushingiye ku byo wowe ubona, ushingiye ku byo uyu munsi ubona nk'ikibazo gikomeye, ubona mu bibazo igihugu gifite gihangayikishije kurusha ibindi, ni ukuba hari abantu bakifite bo power. Mu mateka yacu birazwi bakifite mu kwiyumva ko ari abo muri iki gice, harimo ikibazo gikomeye cyane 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 urubyiruko rungano mbabwize ukuri. Ntimuzirwemo nagerageza gukosora aba babyeyi bacu, muzamuri guti nyuma ya Huye cyo koza muzera imbuto nziza zo kwereka ko kubana ari byo by'ingenzi, kuko sindabona na rimwe ngiye kugura ikintu mu iduka ngo mbanze mbaze ngo iri duka ari niryande, sibyo? Cyangwa njye gutega imodoka mbaze ngo niyande? Kandi ibyo ni byo umuntu aba akeneye bya buri munsi, sibyo? Cyangwa ngira inyubako niyande ngo nyinjiremo, ngo niba atari ari runaka sinyinjiramo. Ntekereza ko dukwiye kuba, ariko mu babyeyi bacu ibyo birahari, utagira ngo hari ahantu ujya bakahita bakuvuga ngo harya ngo urukwane. Hari n'ibindi birenzeho biri ku ruhande. Hari umuntu uherutse kubwira undi amagambo atuma njya kureba iwawe uwo muntu, njyewe umuntu abwiye undi ngo ufite amaraso y'abantu runaka, ndavuga nzajya iwanjye kureba koko uyafite. Njyewe gusubiza uwo muntu ubimubwiye ngo umubwire ngo njyewe nshobora no kubana n'iwabo, niyo yaba ariyo.
Gosinjaho kugaruka ku mazina. Urumva icyo kintu kiturimo tugomba gutakaza tukareba. Niba ubyifitemo bigumane muri wowe. Niba wifuza gutereta umukobwa wo cyangwa umuhungu gutereta rwo umufite uho muhuriye mugende mubikore. Ariko bibi mu mutima wawe. Kuko ibyo nitujya kubishyira hanze nibyo kudusenyera igihugu. So muri community impamvu amategeko tuyashyiraho no kugira ngo abangamire ibyo twumva dushaka kugeraho ku nyungu zacu bibangamiye abandi bibangamiye societe muri rusange. So ayo mategeko agomba gushyirwaho abantu bose umuntu kumva ari gushinja undi ikintu ngira ngo ari umushito wanjye mwarijya mujya muganira kandi rero nk'umuriro ukuntu utangira M23 byatangiye numva ngo abatutsi muri Congo Rwanda phone umuriro utangira wakagahoro gahoro ureba umuriro ugeze iyo hajemo kiriya kintu birasenya. Ejo nimerutse kubona inkuru ngo Tshisekedi yakiriye aho mu bwoko bw'abahutu ngo nakire ubwoko bwo mu batutsi. Urumva deja warangije cya kibazo nakubwiraga muba mwagitangiye ari akantu gato mukavugira mu ngo muri za karitsiye rero ukageza agasenya Congo rero ukageza gashyira pressure ku Rwanda twari turimo turatekereza ngo iterambere. Ibyo bintu byose Perezida Kagame yatangiye kugaruka kwivugira impamvu ibibazo by'amateka ako kantu umuntu ujya kukazana abafite mizihe nyungu bintu rwose byari karume mu Rwanda tukubitirwa hamwe dukenera hamwe tubera abashomeri hamwe turabwirirwa hamwe abashomeri twese turi hamwe tuva mu bice byose turenganyirizwa hamwe akazi kabona ku rwego rumwe ibiciro bizamuka mu gihugu hose ikimenyane ku bice byose kirahari urumva ibiciro bizamuka kuri twese twitsindagira muri bisi twese urumva imvura itunyagira twese hatari imihanda umuntu ujya ku rising search topics abafitiye purpose ufite hari abantu bagira mu butegetsi kubumva ko dushyigikiwe n'iki gice tugomba kugira ku butegetsi icyo gihe ubwo butegetsi bwanyu ntago buzamara kabiri iyo nta na Afurika tuzubakamo yewe n'i Burayi na hehe na muri Amerika bazubaka bakubakira kuri icyo kintu nta hantu bazagera ubuse sunaka kwavuka mu Buhinde ntago ushobora kubakira kuri icyo kintu ngo ufitire ahantu uzagera byagorana cyane none ibaze abo barenga n'ibihugu byabo mu gihugu cyacu twahirwa kubana. Ibyo birasaba iki kugira ngo abantu bayimfiye ejo nahoze numva umuntu umwe yita umusesenguzi so weird umuntu asobanura uburyo ki ngo minorite ngo nibo bagomba kuyobora ngo kugira ngo no it's no ikiyobora ni interest abazungu bazagushyira kubera interest ntabwo bazagushyira kubera mu minorite no nk'uko bivuga abanyarwanda dushaka gushyigikira kujya nk'umuyobozi wacu ntabwo tuzagushyira kubera icyo aricyo cyari cyo ushobora gushyigikirwa n'abantu ibihumbi ijana ariko badafite impamvu yo kugushyigikira bafite impamvu kuko ngo muvuka ngo ku musozi umwe abantu icumi bakagutsindisha bakakunaniza neza ubutegetsi bukakunanira kubera ko mudafite impamvu ituma muyobora abantu ikirimo gikomeye ni ukureba ngo ariko umuntu tugiye gushyigikira abantu tugiye gushyigikira ni abantu barebe interest zacu arareba interest zanjye aho ngo ngiye nzashyigikira umuntu mbonamo interest zanjye ngo muri make ni interest zacu muri rusange ubwo mbibuze mu nyungu z'abanyapolitiki ngo zaba interest z'abanyarwanda muri rusange uko mbibona uwo mukishyigikira rero twazamura akaba ariwo ariko iyo bitangiye kuzamo icyo kibazo cyiza amoko ibice tuvukamo abantu nahoze numva Potre Mutabazi sinzi uburwayi dufite yivugiraga imishinga igihugu cyamera gutya niyo umuntu usigaye uri kuvuga jenoside buri munsi abapfobya FDR ye Victoire kandi mperuka ari we muntu wange wari shari so abantu twese kuki twarangije kuyoba. Have you seen that? Rega nitugira iki gihugu kize FDR zise. Utoro diyo ko umwana azabona eh. Azamwana atari ari kurahaze nyabuga bwo rahaze ntawo nzuzi ko ikigarazi gari ikiyaga. Reka nagira hakurya na rewo hasi muri Rubavu.
abone indege zisigaye zigenda buri mwanya nk'uko ibigoma zigenda azamara iki mu ishyamba umuzungu umukatari naza kubaka amagaze n'ibiki byose bya supply mu Faransa akaza kubaka ama electric cars stations mu Nyamerika akaza akashyira gari ya moshi stations interest umwana azaba ajya kumara iki muri Congo kwirwa mu mashyamba ariko turaho natwe turi kuyobywa umuntu akuyobye akagukura mu murongo ikintu cya mbere kibaho ni uko uva mu murongo umuntu akakuyobya akakujyana mu murongo ariko se wenda iyo urebye aho ibyo bibazo bituruka ntekereza ko wahoze uvuga ku kibazo cy'abantu bakuru mu bantu bakuru birimo cyane wenda nubwo uyu munsi mu rubyiruko bitaragaragara cyane ariko hari n'ababa bibaho gutyo ugasanga nahoze mubwira ko hari umushuti wanjye ujya kumva arakubwira ngo urasi uwacu hari igihe tujya tuganira turi gutebya mwaba muri nko gutera resitora akakubwira ngo uriya ngo si wakweta uwanyu uko akabivuga gutyo ariko ukumva ko ni ikintu kiri mu muntu ni ikintu cyageze mu muntu ariko niba turebera ubutegetsi ubwo burwayi buri mu batubyara ntabwo buzabura busiga bufasha bushobora no gufata benshi ariko nanone hagomba kubonekamo abandi bake bahagarara bakavuga ati oyaoyao ibyo muri gukora ni umuriro ko hari abavuga ko no mu nzego zo hejuru hari aho bishingirwaho haba mu gutanga mu nzego zo hejuru se harimo batubyara sibyo navugaga se haba mu kazi iyo cyane birahari mu nzego zo ngicyo ariko ikintu wabo kiri ku bice byose by'abanyarwanda ntihazagire ukubeshya buresa kururuwe Nesa kuruke na wabare ni nta numwe akwikura icyo ngicyo ariko ari byo tugomba gusigaza inyuma gahoro gahoro generation par generation ntabwo ntekereza ko ibyo tuzabwira abana bacu bimeze nk'ibyo by'ababyeyi bacu batubwira gaki ama generation ashire ariko nitujya kubizi kugira ngo tugere ahantu generation ihinduke izimya niba byari kuri 50% bijya kuri 40% hagahita hazamo umuriro nk'uri kuza ubu ngubu abantu bose bayobye abantu bari kubona buri wese areba ati igice cyanjye ni ikihe ibintu bidakwiye kuba bihari imyaka 2020 ikiba kirimo ni uko natwe tuba tugiye kwandura ya ndwara tuyandura izagera ku rwego nk'urw'ababyeyi bacu cyangwa abatubyara bari uvuga ngo abana bacu tuzongera tubashyire nk'urwo twariho nabo bazongere basari n'ubundi bikomeze nta generation par generation ntacyo twubaka iki kibazo ubona cyacika gutereye ni uvuga ngo aho twari turi abantu bitekerezaga imishinga y'iterambere batekerezaga reka nk'uyu nk'urugero buriya abantu dukora amakosa kandi njye nemera kubaho flexible nka gahunda yandi umunyarwanda ari gahunda nziza ariko uburyo yashyizwe mu bikorwa uwo yahawe ngo ashyirwe mu bikorwa uburyo yahawe imbaraga ibyo uburyo yabyitwayemo byatumye iba gahunda iseretse ariko ni gahunda nziza kandi izaguma ari gahunda nziza ubundi kuvuga ngo ndi umunyarwanda uvuga ngo okay what happened happens ibyarabaye Let's forget. Step by step. Only history will tell. Reka twibagirwe gake amateka ajya tubwira. Ariko wewe kujya mbere yo kujya kumva amateka akavuga ngo aya mateka niyo yanjye. Oya. Aya mateka yabaye ku Banyarwanda. Twese. Bigende bigabanuka bizagira hano bajye tujye tuva mu mateka yacu. abavandimwe bacu byagenze gutya byari byatewe n'iki ariko gukomeza abantu bakurura icyo kintu ngo ngendo muri iki gice hagira akantu kazamo kagashyushya hazamo interest tw'abantu bashaka kwibuta ubuhe tw'agaciro hazamo interest z'abashaka gufata ubutegetsi no hagomba kubaho abantu bakaruma iyo situation kugira ngo rero babeho ni uko abantu twumva ko turi bazima
ugomba gushyiraho iyo sisiteme yo kugira ngo ibyo tujye dukomeza bishyire hasi. Wenda ikintu ngiye kukubaza kirahura n'iki ngiki, hari amateka, hari uko amateka yigishijwe, hari uko azwi, hari n'uko twebwe tuyazi. Ubwo navuga ku ruhande rw'urubyiruko, ngira ngo wenda ejo bundi wajyanye na Bicahaga yari yahamagajwe kuri Ribu, nuko ntabashije kwinjira, aho yari ari bansize pfiriya mu Bisheke. Kuri Ribu banaze mu Bisheke, kandi ntabwo banaga mu Bisheke, ngiye mu bumwe mu Bisheke. Ariko mu murima wanjye da hari ubwo ngiye kubihuza nyine n'abanyapolitike bandi, cyangwa se n'abandi wenda baba bari muri uwo murongo bafite uko bumva amateka. Kimwe mu bintu nakundiye Bicahaga, abantu benshi batazi Bicahaga ni umuntu wumva, uramubwira uti ariko ibintu by'amateka ubundi uzabimarisha iki? Ariko wamuganira ati rega ati ikibazo ni kimwe, ati abantu birwa batubwira amateka, batubwira ibintu nibi ati rero nanjye ngomba kubasubiza fine, ariko biratwubaka iki? Umwana wawe biramushyira iki ku isahani? Urabura ububi umushinga abantu mutera inkunga imishinga yanjye, dore mfite branche atariko nibyo, atariko ikibazo urumva umuntu yakwatatse urasubiza. That's obvious. That's obvious. Umuntu yakwatatse urasubiza. So umva abanyapolitike bigisha amateka, cyangwa se wenda bagarukaho mu bundi buryo butandukanye, umva nabo hari influence bashobora kuzagera mu gusenya ibyo bintu hashingiye kuri aya mateka? Urumva amateka icya mbere hari iki? Hari abantu amateka yagiriwe, abo nibo bagomba kuyavuga byagenze gutya, sibyo? Hari abantu bakoze ayo mateka nibo bagomba kuyavuga byaba twakoze gutya, ariko hari n'abatsinze bazavuga amateka uko bayatsinze. So nibyo, nuko bimeze, niko nanjye umunsi bibaye perezida w'ishyaka rya rifasha ubutegetsi. Reka nkwe mu rugero, tugira ubushobozi buke bw'amafaranga, sibyo? Tukayakoresha gake, ariko buri wese akakira ko ariko bimeze, nta n'umwe uri complaining avuga ati nyine se ko adahari wowe urambwira ngo aribi, kandi ibi ntibyashoboka, sibyo? Ariko ejo bundi tugize ahantu tugira twavuga ko twari dufite ibintu byose, niko nyine watsinze avuga uko amateka abishaka, which is ibintu byabaye mu mateka y'isi igihe kirekire, ariko iyo abantu bamaje gutera imbere buri muntu yivugira ibye by'uwo munsi. Ariko abantu bahagarara ku mateka cyane nta hazaza baba bari gushaka. So simbona impamvu rero abantu bahagarara ku mateka cyane ngo tujye kwigisha abantu amateka, ibintu birazwi kandi nta mwanya wo kubitaho ubundi. Yes, ngira ngo wenda reka dusoreze ku ngingo ijyanye n'umutekano. Uretse nta mwanya wo kubitaho igihe abantu turi kureba inyungu rusange z'abantu, kubera ko buri gihe nujya ku mateka hazabaho uwakomeretse n'uwakomerekeje, sibyo? Kandi icyo gihe nujya gusubiramo bitewe n'ukuntu wakomerekeje kiriya gihe yakomerekeje cyane, uzamukomeretsa uwo munsi. Wabalansinga gute, imbabazi zatangwa gute, ibintu abantu benshi bazagerageza. Ngira ngo ni ukureka abantu benshi bashaka kujya mu bumwe n'ubwiyunge baganakora, burya nabyo bizafasha buri wese azane verisiyo ye akire mu bikorwa, pfa kubayigisha abantu kubana. Ibintu bizasaba igihe kinini kwigisha abantu kubana, kwigisha abantu kubereka ko ibyo ntacyo bimaze, no gushyira mu bikorwa imigambi tuba dufite y'iterambere, kugira ngo abantu tujye mu by'iterambere, ibyo guhora dushwana tubireke. Yes, ngira ngo wenda reka dusoreze ku ngingo ijyanye n'umutekano, ngira ngo hamaze iminsi hari byinshi bihari, ni ikibazo cyavuzwe kuva mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka, na n'uyu munsi imirwano hari aho igeze, hari ibyo uherutse kuvuga mu kiganiro abantu baravuga batari kwa munganya, kuki tutarabona verisiyo y'umuvugizi wa RDF ngo agire icyo avuga? Hako nimero y'umuvugizi wa RDF urayigira? Rwivanga se? Brigadier General. Uze gushaka umunyamakuru w'iyo nimero, cyangwa umunyamakuru dukurikiye aze kuduha nimero ya Rwivanga. Niba abanyamakuru barananiwe kumubaza, kimwe mu bintu nenga mu Rwanda ubundi reka nkubwire, cyumva bakimara kumufunga
na yese mvuga nti proje ya people's party rahiye uri mu Rwanda ari tagaza bakuru ryaba naba interest inkuru zibafitemo interest undi abanyabwoba undi aba propagandist harimo ibintu byinshi mu itangazamakuru ryacu bya mu gihugu defense sanction simpamya ko rwivanga yanze gusobanura kiriya kibazo ahubwo mpamya ko nta munyamakuru amwigire ngo mubaze icyo kibazo so ibyiza ni uko rongiye najya mbimwibariza cyangwa tukabimwibariza sibyo kuko ntabwo ntekereza ko yakanga kutwitaba byangira iki se kumubaza se muravuga iki kuri iriya ndege yaguye muransobanurira iki nyakubahwa general indege ivogera ikirere cyacu murumva turi safe akagusubiza ntekereza ko itangazamakuru ryacu n'icyo ritamubajije ntabwo ryari kumubaza ngo bange yange gusubiza ariko bageze imana bamuhaye mike uyu umuntu ageze imana bamuha mike akanasobanura abura nakwashyira mu kukwizi ngira ngo abanyarwanda barushaho kugira umutekano urambye unasesuye ntekereza ko tugomba kuba dufite ikibazo mu itangazamakuru ariko bwibyo nari mvugiye icyuma ni ukubera iki ndibuka nsezera aho nahoze naranditse ntibaruhe uburyo twandikiranaga butari za telefoni mwaye ibaruwa arambwira ngo Are you serious? Namubwira nti cyane ati si urashaka ko dukora iki ibintu ndi kubikora gutya tuzabigenza gutya na gutya arambwira ati se ngiye birandeba iki nti ngiye wumbikiriye ibaruwa sinzi ikizabaho ubwo nubona nta kindi tuvuganye uzamenye ko kabaye ubwo kabaye urabyumva ibyaremye urumva ibaho hashize imyenda mwandikira aramubwira ndi se buriya twakorana ikiganiro nkasobanura impamvu y'ibyo n'ibyo ati turashaka ikiganiro ndashaka ikiganiro tuzaza nubwo ikiganiro cyanjye mwakibonye ariko ubwo ndabigarukiraho iki ndabigarukiraho ko sinzi niba byari ngombwa kubivuga ariko reka mbivuge kuko hari igihe ubona ari ngombwa hari igihe ukurikirana ibinyamakuru hano hanze ukareba ibyo abantu bavuga turumva umwenegihugu uhita urawandikisha nka kampani tuwandikisha nk'ikinyamakuru rero ubundi turi muri pariyamenti harimo umunyamakuru umwe ntari buze kugarukaho ndamwandikira ndamubwira se ko umwenegihugu batataratwandika tutariyandikisha rarara kandi duhari hano muri pariyamenti mwadufashe tukabwira abanyarwanda byiza ko tuba turi hano sibyo arambwira ati ntihari mu itangazamakuru ntihari muri sisiteme baratubwiye ngo abantu bisabire ibiganiro tujye tubitondera sinyira umuntu uri bezinesi urumva tuzatunyagirwa n'imvura twagiye kureba mu byare biwanye filiya mwaranze kugura katire fuwa katire hari bituza tugenda na moto ntabwo tubikora kugira ngo muduhe amafaranga tubikora kugira kubera ko tubona ko bikwiriye ariko se abafite amafaranga mujye muyatanga hari ikibazo njya nibaza umuntu araza yarenganijwe ati mfite ikibazo ati rwose nararenganyijwe mumbabarire ibintu bimeze gutya na gutya mwahura nta kibazo afite mamaze ati nta bibazo bihari ati birahari ati ariko reka atishwe da niba binahari sinshaka kugira icyo mvuga kuri tere kuri tere ngo ibibazo se byawe urumva twagiye Musanze abanyonzi murakabaza ngo mufite ibihe bibazo ngo dutange inkoko abanyonzi b'Umusanze saa kumi n'ebyiri ntawe ugicaracara banza haba harimo n'umukubuzo mwinshi n'inkoni kugira ngo mugenzi wanjye yanyumvishije amajwi barimo barataka bavuga bati ngo umuyobozi w'abanyonzi asigaye anabakubite inkoni akabakubita ngo mutahe bakamubwira bimeze bite nta kibazo ufite ati ibibazo birahari mutunge kamera ati shwida zitunga bariya bagenzi bawe kibazo abanyarwanda bafite iki kibazo urumva ariko ikibazo kirimo ni nk'icyo buriya niba tuvuge wenda Efron yaragize amahirwe ikibazo kigakemuka buriya niko itangazamakuru niko kamaro ryakagiye rigira muri sosiyete
niba abagiye mu itangazamakuru baba banyabibazo kugira ngo ibibazo bikemuke ntawe uzatinyuka itangazamakuru kandi itangazamakuru se rikora iyihe follow up nyine utagira ngo buriya kugira ngo efron bamuhe amafaranga y'ibyabaye ibintu byoroshye ariko ntabwo byari akazi koroshye iyo operation efron igomba kuyituganirira oya ntabwo ari ngombwa ariko ntabwo byabaye ibintu byoroshye nuko abantu twiyangaje kwa bantu niba umuntu waramurenganyije murenganure sibyo ariko ikibazo turakora itangazamakuru related riri oriented kuki nawe kamubwire tudore warabeshye sibyo ibi warabeshye ati nibyo rwose tokwe so one one mwese mwakoze buri wese ahe ibyundi agenewe n'undi ikibazo kikarangira buri kibazo kigira uko gikemura ubwo n'ibindi byagira uko bikemurwa ariko harimo nk'ibibazo binini nk'icy'abantu dora campaign abantu baba baribye amamiliyari abarimo ibintu byinshi ikibazo ni uko nabo baba badashaka kuvuga kuko nabonye nabo baba badashaka kuvuga shaka ibyo bavuze birahagije hari icyo byatanze se cyane aba waba uri kubongera risike ni leta nibarenganuwe n'ibitanabarenganye nyine ubwo bizaba bibaye leta irenganya wagira ute se ngira ngo hari abakongomani biri kuvuga ko bari guhungira mu rwanda wenda ntabwo turi bugarukeho cyane ni byinshi hari utuvido nakomeje kugenda mbona byose no ku mupaka ngo hari ibindi bibazo biri enterine reka tuzashe ikintu nibagiye kubera ka gripe za minisiteri sinazigiyeho ariko ejo bundi uko nazitondekanyije bagira ngo narabyibagiwe iyo nari kujyaho ku wa gatatu niyi ariyo nzahera izindi zigiye ku wa kane no ku wa gatanu wavuze kwa Musabyimana uvuga uri Benedike na Minubumwe nari naze kutekereza na Minubumwe nayivuze kujya kureba diporome yanjye kuri minisitiri diporome ngo nzayibasubiza bariya abaturage ntabwo bazi ko biri seri yesi ngira ngo reka dusoze ikiganiro ubwo dushimira abo twabanye tunagushimira ku kiganiro cy'uyu munsi ubwo nawe mu kindi kiganiro cy'ubutaha bakoze cyane mobayiro mani ivuge abantu bari mu rwanda bajye bajya kuri watsapu banyandikire niba bafite ubwoba bwo kunyohereza amafaranga nzabaha nimero bazajya boherezaho yesi ubwo mwese turabashimiye umunsi mwiza cyangwa nzababwira aho bayashyira hari abantu bagira ubwoba ati buriya namutera inkunga ne njyewe uzambwire nzayamubwira aho yashyira kandi nzambizi neza ko ibiri sekirizi ijana ku ijana ko ntawe uzamenya ko ari we yahashyize ubwoba bwanyu bushire ikibazo cyo kuyashyira se hari umuntu ukubwira uti nayakohereza ariko sinakwanda akanyenyeri cyangwa ngo duhure aho ngaho hose watsapu yanjye ntawayinjiramo urumva byandi bya za Pegasus ntibishoboka ibyo mubimenye n'ibindi byose icyajyamo cyose telefone irakurashinga n'abajya bagerageza kubikora mujye mumenya igituma bidashoboka telefone yanjye mutayigiramo ujye unyandikira kuri iriya watsapu nzayankubwira uburyo uzayanjye uzayatugezaho kandi ni uburyo buzaba bworoshye nta n'umwe bizabangamira kandi nta n'impamvu yo kugira ubwoba njye nta kibazo mfitanye na leta reka dusoze sawa sawa